njema muri Comedy Night asaba muri Asa Nation so icyo kibazo nicyo cyabayemo nayo ubundi bizakurangira tekereza ko kubutarageza aho wifuzaga buri haba hari mu ruhare rwa Asa rwinshi cyane rwinshi yewe watumye utagera aho wagombaga kabisa rurimo rwose Joshua meze gute yabana ni fresh bro kuri iminsi yabana ni neza tu semeze comedy comedy maze kugera ku rwego rushimishije Joshua maze kugera ku rwego rushimishije ube gisigaye Joshua ngiye kujya hanze ngiye kujya hanze mbasige mu Rwanda no kwikina actually ndacyari hari abanyarwanda banyeneyeho byinshi ndimo nibwo ngitangira nako Joshua ari yagera hasha kugera nibwo ngitangira nako ngiye kwiyemera ndi hasi bro nibwo ngitangira tu nibwo gitangira ubwo bishatse kuvuga iki cyatse kuvuga Joshua ni umuntu wakunzwe mu gihe gikiri gitoya ni umuntu bitigeze bifata igihe kirekire koze ngeranyije imyaka amaze muri comedy ni nk'imyaka 3 imyaka 3 ubona bivuye hehe bimaze kugeza hehe urwego maze kugera kugeza hehe bimaze kongeza mu biraka Joshua ni umuntu ukora mu makwe Joshua ni umuntu ukora muri mu mashow asanzwe nk'ingi I was invited so I was given money bama amafaranga nako nazi hano ku perform ngira ubuntu abantu benshi bagenda abantumira so ahantu maze kugeza tu twakubonye nyine tugusanze wari waje muri bigomba guhinduka ni nkiga kiyowe kuri wowe kagomba guhinduka agomba guhinduka idashire bahenze iminshuro nyinshi igomba guhinduka bigomba guhinduka na politike nyarwanda bigomba guhinduka gute yebana bigomba guhinduka kuko bino bintu twumva mu buyobozi nyarwanda tukumva ngo bagize umuntu tufitemo umunyamabanga nyine uhoraho ahoraho turabizi ejo bundi tukajya kumva twumva bamuhinduye ahoraho mu buhe buryo ibyo nabyo bigomba guhinduka ngo babihindurira inyito ndumva ruko irindi zina naga ari umunyamabanga uhoraho ahubwo bashyiraho umunyamabanga utezwe gusimburwa mu gihe gito wenda Joshua ikomedi umaze imyaka 3 muri comedy na imyaka biri professional ariko nabitangiye kera tu ariko iyi show turi mu uyu munsi wanatumiwemo ku performingamo ni Jafeti na 5K baje nyuma yawe batangiye nyuma yawe why not wowe tutarabona ibitaramo byawe nk'ibi ngibi bigiye kuza kenshi na mikoro ya namikoro kabisa niko navuga cyangwa nange ugasanga wenda naratinze nagara mikoro cause comedy night ndimo n'ibintu nyine usanga bakoraga ibitaramo ugasanga twese tubihuriyemo ariko kumva gutegura icyumwe bishobora kugorana mukuntu ariko ngewe nka The Makers ni nkaho navuga ngo bamfunguriye amarembo very soon Joshua show is gonna be out mu uyu mwaka nago warenga Joshua nakoze show yanjye niki ugiye kwigira kuri Jafet na 5 ibyo mbigiraho se no gutegura show uburyo show itegurwa ikanamamazwa nicyo kintu ndi bubigireho to urabona ko babikoze neza yarateguwe yaramamajwe ya narabafashije nabo baramfasha so nanjye ndizera ko bazamfasha kandi bakaza nago bigoranye cyane bagufashije bazagufashe kandi warutubwiye ko bakwishyuye ubwo urumva wavuga ko waje kubafasha kandi bakwishyuye naje kubafasha reka nkatwe nk'abakomediye kugira ngo umukomediye amamagara bitandukanwe n'uko undi muntu yamamagara tuvuge ni nk'igitaramo cy'abahanzi wenda bishobora kuba dushobora kugorana wenda mu biciro runaka ariko nk'abanyarwenya koze mbazi kene time undi bubakenere tukumvikana makeya kuko nanjye ubutaba nzabakenera ugasanga bancajinze ngayo nabacajinze so biba biraho ngaho tu show yawe tuyitegure ryari show yanjye July kwezi kwa karindwi sure izaba yitwa ngo iki izaba yitwa Joshua Live ni one man comedy cyangwa ane it might be one man show cyangwa tukabikora nk'uko bigomba guhinduka babikoze Joshua akabazo kamatsi ni iki kibazo ufitanye na Arthur Rutur Asa Asa nta kibazo dufitanye ukuntu banje kwiyumvira nta kibazo dufitanye ikibazo cyawe dufitanye ni Art Rwanda
yararangiye ni sineze kwisubiramo icyanjye nyamo cyari amafaranga narayahombye so nta kibazo kindi dufitanye na Ruture kibazo cyatirwanda ubwo cyaje cyagenze byajyagenze gute umunsubirishamo kenshi mu nkoro y'abantu agari nubwo abere tubikubajije niyo ubu kuntu bimbajije ndumva nabwira abantu bajya ku kinyamakuru cyabimbajije bwa mbere gusa yewe ngiye ndashaka ni wowe ati Rwanda abayemo some challenges you know bitewe n'uburyo twajyanye ibiganiro nabo asa nation yari irimo navuga bari nk'abantu bazanye bari nk'abantu bari bafitemo nyine navuga se nk'ikira bari barimo nyine tu nk'abantu babitegura se sinzi uburyo nabivugamo tu gusa nabo bari barimo njema muri comedy night asaba muri asa nation so ecyo kibazo nicyo cyabayemo nayo ubundi bizakurangira tekereza ko kubutarageza aho wifuzaga buriya haba hari mu ruhare rwasa rwinshi cyane rwinshi yego tumye utageraho wagombaga kabisa rurimo rwose rurimo ubwo ni nko utekereza nko kubera iki afa mwamuda nge impamvu bivuga hati Rwanda ni gute kweri burage nzikoma hano burage icyambere cyo wenda ebuse nabyita nk'iki ngiye umamagaye muri nk'abantu batanu ngo njemba performingire brag bishobora kungora kubera ko abantu bose babaje muri show ntago ariko baseka ibintu uvuze so ariko iyo bari benshi hari abantu baseka modern bigatuma nabandi bazamuka so uri umujyaje urimo urajyaje nka muri abantu batanu ndaje ndasetsa murandeba nk'abari ku muhanda ku mutekano nk'abantu bategereje umugezi wa nabi wenda ibiki urumva wenda atari nka brag zawe zitashoboye kose Oya zari zisekeje. Koze brage mbabwira nzi komana hanga. Ariko se Alex we muyoboke mufitanye ihe beef. Alex muyoboke? Muyoboke? Na beef mufitanye na muyoboke. Nayo rwose habe nacho. Muyoboke? Ivuye hese. Ni ikibazo cyo batsikora rengo bata. Na ye. Muyoboke? Yihese dupfiki aho gose dukwe. Ari nacho yari yamamagaramo naki na gitaramo yateguye mamaga. Habe sha habe beef na kiri muri no gupanga se byeze cya projet yungu nande amayoboke shawapi nacho nacho kabisa ani irihe jambo ni ubuye butumwa wabwira cyo bafite indi management byo nakutana ni yobo ni bande bari muri management yacu oya nago nago bitangazwa anima ubutumwa ku bakunzi ba comedy n'abakomediye muri rusange icyo nababwira ni ukumfollowinga naye brage zo zirahari bamfollowinge account yanjye barayihakinze yebana ni Joshua comedian official abakomediye bagenzi bawe ubwo ni ubutumwa bw'abakunzi ba comedy umuntu wayihakinze yanze gusiba izina riracyariho n'ibihumbi 20 na gutyo biracyariho so ikintu kigomba gukorwa bamfollowinge bushyashya ndi nko mwijana na gutyo umuntu umfollowinga ni papa murambivuga niwe urayikinga nuza yanjye abandi ni amalikes mbona so bamfollowinge bushyashya ni Joshua comedian official followinge kabisa baramakinze byarambabaje thanks so much